Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Reka dusome Yohana 3 umurongo wa 16 kugera ku wa 17. Haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi ho iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Amen. Yo, Imana ishimwe. Ntadushimira Imana urukundo yadukunze. Iki cyumweru ni icyumweru cy'urukundo. Uyu munsi ugira abantu ugaragariza urukundo, ubaramutse, ubatelefone, ubaramutse, ubagirire neza. Gira uwo weretse urukundo uyu munsi. Ubabaye utuma aseka. Haleluya. Gira uwo wibutsa ko Yesu amukunda. Hari igihe umuntu aca mu bigeragezo byinshi akibagirwa ko Imana imukunda, akibagirwa ko naho ari kumwe na Yesu muri izo ngorane, muri ibyo bibazo, muri ubwo buribwe. Gira umuntu utuma aseka uyu munsi. Kandi turanasenga kugira ngo abana b'Imana, umuntu wese wakiriyeho n'umwami n'umukiza, abantu bakundane. Aho uri bakundane, mu nsengero abantu bakundane. Abizera, abera barushaho gukundana, bagenda n'urugendo ariko harimo urukundo. Birababaje kubona abantu bagira kwangana bari mu nzu y'Imana, kandi Yesu yaradukunze, ariwe tuvuga, ariwe dusenga, ariwe duhuriyeho twese. Dukundane. Ntabwo Imana yaturemeye guciranirana imanza, ahubwo yaturemeye kugira ngo dushyire hamwe muri urwo rukundo. Twese turi abana b'Imana. Ko Imana yakunze abari mu isi cyane, Imana yaragukunze nanjye irankunda, byatumye utanga umwana wawe w'ikinege. Imana idutangiriye umwana wayo kugira ngo umwizera wese atarimbuka, kugira ngo tutazarimbuka, ahubwo duhabwe ubugingo buhoraho. Ahubwo duhabwe ubugingo buhoraho, tuzabane n'Imana, duhinduke abana b'Imana. Cyo cyatumye Yesu aza muri iyi si. Nk'uko Imana itatumye umwana wayo kuduciraho iteka, twari abanyabyaha, ariko Imana ntabwo yatumye umwana wayo kugira ngo aze kuduciraho iteka, aze kuducira imanza. Oya, kugira ngo aze kutumwaza kubera ibyaha. Oya, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Yesu yaje kudukiza. Haleluya. Yesu yaje. Uru rukundo rw'Imana ni urudukiza, si urutwica. Uru rukundo rw'Imana ni urutuma tumererwa neza, urutuma tupfa nabi. Oya, uru rukundo rw'Imana ni urutuma tugarurwa mu rugo, si urutuma tugendana agahinda. Oya, niyo mpamvu habaho mu mpano z'umwuka wera harimo ibyishimo. Uyu mwuka wera Yesu yadusigiye, yaduhaye, atangamo ibyishimo. Ni Imana itunezeza, ni Imana igira ngo tugubwe, idukiza muri byose. Niyo mpamvu usanga rimwe na rimwe turi guca mu bigeragezo kubera ko isi ariko imeze, ariko Data wa twese akadukiza muri byose. Haleluya. Reka tumushimire ubuntu bwo kubaho. Uyu nabwo ni urundi buntu aduhaye. Ni mu rukundo rwe byose bibera. Ntabwo nanakubaza se urukundo rw'Imana ujya urwumva? Ujya wongera gutekerezaho ukuntu Imana yagukunze nanjye kankunda, ikatugirira neza. Urukundo rungana gutya ntaho twarubona. Kandi Imana idukunda uko turi. Wibuke ubimushimire umwami. Haleluya. Mana, ndagushimira ko wankunze, ndagushimira ko unyemereye kubaho, ndagushimira ko mbyukije, ndagushimira ko ndi amahoro, ndagushimira kubwo gusenga mu gitondo, ndagushimira impano y'ubuzima, ndagushimira amagara mazima. Haleluya. Ndagushimira imbabazi ungiriye, ndagushimira ubuntu, guhumeka ku buntu. Turabigushimiye mwami. Uyu mwanya nubisingirizwe, nubihererwe icyubahiro. Haleluya. Ko wankunze, ukankunda ntacyo mfite, ukankunda ndi umunyabyaha, ukankunda gutyo gusa, ariko ukankunda mwana. Ubishimirwe, ubihererwe icyubahiro.
ndagushimiye ubuntu bwo kubaho, shimwa kubw'uyu munsi uduhaye, cyubahiro n'ikuzo bibi byawe, izina ryawe nirihimbazwe mwami. Haleluya. Kandi ntabwo wankunze gutyo gusa mu magambo, ahubwo urukundo wowe udukunda by'ukuri ruranatangwa, dutanzeho umwana wawe Yesu Kristo. Shimwa mwami, shimwa Yesu kwemera kudupfira, shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa Yesu, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Waduhaye ubugingo buhoraho, tugarura mu rugo. Yesu ndabigushimiye, urukundo ndarwakira, urukundo Imana yankunda, ndushaho kurwumva, ndushaho kurunezererwa, ndushaho kurwakira cyane, rurushaho kuzura muri njye, ndushaho kurubona, maso yanjye ahumuke ndebe igikorwa data yakoze, igikorwa Yesu yakoze ku musaraba, sinkabyibagirwe ko yankunze, kugira ngo nkizwe mu buzima bwanjye, bukizwe ubugingo bwanjye, bukizwe magara yanjye akizwe, Mana dukire ikibi cyose. Haleluya. Turagushimira Mana, turasenze uyu munsi, icyifuzo cy'uyu munsi turasenze urukundo mubera, abera bakundana, bamenye Yesu bakundana, bafatana amaboko. Haleluya, haleluya. Shimwa mwami, singizwa mwami, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe mwami. Turasengera abera bose aho bari hose ku isi, urukundo rwa nyarwo, bagirirane neza, bakora ibyiza. Haleluya. Nk'abana bawe mwami, uru rukundo rutwuzure, uru rukundo turuhanahane, uru rukundo turugaragaze, uru rukundo rudutwikire, uru rukundo rwawe turwumve, turucire mu bikorwa. Haleluya. Yesu ku munwa ntabaho, uru rukundo ruduhindure, twemere kwicara mu rukundo rwawe mwami, twemere kugendera mu rukundo rwawe mwami, twemere kubaho mu rukundo rwawe mwami. Asante papa, ndagushimiye uyu munsi wuzure mu rukundo rwawe, tugenda tugaragaza urukundo rwawe. Oh haleluya. Dukunde n'abandi badakunditse, bamwe tubona ko badakunditse, uru rukundo rwawe turubagezeho mwami. Yesu warakoze kudukunda, uradukunda, uratwitangira, uradukunda, uduha umwuka wera ku buntu. Umwuka wera warakoze kutwemera, ubutatu bwera ndabushimiye. Haleluya. Ganza mwami, uyu munsi turatuye kugendera mu rukundo rwawe Mana, ntitukibagirwe ko wadukunze, ntitukitware nk'abandi bantu basanzwe, ahubwo tumenye ko twatoranijwe, ko twakunzwe, ko turi abakundwa bawe mwami. Natwe tugukunde Mana, urukundo wadukunze natwe tugukunde, tubikugaragaza, dukora ibyo ushaka, tugendere mu nzira ushima zikunezeza, icyubahiro kibi cyawe. Uyu munsi natuye umugisha, kugirirwa neza n'Imana n'urukundo rwa Yesu bitwuzure, kandi natwe turugeze ku bandi none n'iteka ryose. Amen. Uyu munsi muhirwe, Yesu abagirire neza, turusheho kumva urukundo rw'Imana kandi tunubaha Imana, uru rukundo yatugaragarije, nayo tuyikunde, dukora ibyo ishaka. Shalom.